Tugusanze hano muri expo aho muri kumurika mwebwe ibijyanye n'ingurube twagira ngo mutwibwire mutubwire ikigo mu mukorera naho mutubwire cyane cyane kuri ingurube tubonye itangaje murakoze nitwa Maniraguha Jean Bosco aba ndu umuvuzi w'amatungo muri company yitwa Vision Agribusiness ikorera mu ntara y'Amajyaruguru akarere na ka Gicumbi umurenge n'uwa Kageyo dukora ubworozi bw'ingurube za kijyambere ingurube zigezweho zororoka neza dufite ubwoko bw'ingurube bugera kuri butatu dufite ingurube yitwa Randras akaba ari ingurube ikura ikaba nini akaba ari ingurube ishobora gukura ikageza no ku biro 400 cyangwa se hejuru yabyo kuko wabonye ko nk'ingiyi ari ingurube ikuze ikaba igeze ku biro 187 akaba ari n'ingurube ishobora gutanga umusaruro w'utwana twinshi byibuze ikaba ishobora kubyara hejuru kuva ku twana 10 kuzamura ukaba wageza no kuri 16 akaba ari n'ingurube iba izi kurera neza utwana twayo akaba ari n'ingurube kandi itanga umusaruro ku buryo buhagije hanyuma akaba ari ikintu ari ingurube irangwa no kugira amavuta makeya byibuze 20% hanyuma tukagira n'ubundi bwoko bwitwa Pietre akaba ari ingurube igira inyama zitagira amavuta namba akaba ari ingurube igira 0% by'amavuta akaba ari n'ingurube kandi ikura mu gihe gitoya akaba ari ingurube ifite uburemere bitewe n'uko uyireba uko uyikeka ugasanga siko wewe uyize ugasanga iyo ifite ibiro byinshi cyane hanyuma akaba ari n'ingurube itanga umusaruro kutwana guhera nko kutwana 8 kugeza kuri 14 ikaba ishobora kutubyara neza kandi ikaturera neza hanyuma ikindi tumaje kubona ko dufite izo ngurube ebyiri zombi imwe izo ngurube ebyiri zombi iyo tuzivanze tubonamo ingurube ya gatatu ya crossbreed hagati ya Randras na Pietre tugakuramo ingurube nziza cyane ari nayo ngurube iri ku isoko abantu bashaka bishimiye akaba ari ingurube ikura neza itanga inyama nziza cyane akaba ari ingurube ishobora gukura byibuze tugakuramo ingurube iri hagati y'ibiro 250 n'ibiro 350 icyo tuba dukoze ni iki tuba twongereye karite y'inyama tuba twongeye kantite z'inyama ndetse tukongera na n'uburumbuke cyangwa se prolificity kuri ya Pietre akaba ari ingurube byibuze ishobora kubyara kuva ku twana 8 kugeza kuri 16 15 14 gutyo ikazibyara kandi ikazira neza ikazicuza iyi ngurube rero twabonye hano ifite ibiro bisaga 400 murabona ntago kuyigaburira ntibigorana ntago ingurube rwose bigoranye kuyorora ingurube yose iyo ari ingurube nini mu ngurube tugira ingurube y'igisambo ni ingurube irya ibiro 3 ku munsi akaba ari ingurube ifata ikiro kimwe n'igice mu gitondo igafata ikindi kimwe n'igice ku mugoroba bikayihaza kandi ingurube ikindi ni monogastric igira igifu kimwe iteye nk'umuntu ni ingurube igira igifu kimwe nta kindi kintu gihambaye kirimo yaba ifite ikintu igira kinini namara maremare nta kindi kintu kinini igira igifu cyayo ni kimwe itandukanye n'inka buri iyi nka niba uyitegereza neza igira ibifu bine fata agace kamwe rero muri ibyo bifu ukagenera ingurube imwe bivuga ngo rero ihaye byinshi ntaho byajya irabisigaza kimwe nuko ihaye byinshi bishobora no kuyigiraho ingaruka bikanayica iyi ngurube rero ubu ngubu ifite nk'agaciro k'amafaranga angana iki kugeza ku ngurube kujya kororwa ikiro cy'ingurube kigura amafaranga 300 urahita ufata ibiro 187 nurangiza ukube n'ibihumbi 300 ni amafaranga arenga 1,400,000 gira inama noneho umuntu ushobora gutunga ingurube kandi akororokerwa akabona umusaruro ikintu cya mbere nagira inama ku muntu ushaka gutangira korora ingurube hari ugukora ibintu mu kirere hari abantu bumva ko ingurube ngo yororwa gusa icya mbere ni uko ugomba kugera aho ingurube yororerwa ukareba aho bazororera ukareba se borora bwoko ki
borora zimeze gute bazifata bate zibayeho gute ziba ahantu hameze hate byose ukabisura ukabigirwamo inama hanyuma ikindi nukorora ubwoko uzi neza wakuye huzi wizeye ukamenya ati norora andras norora pietre cyangwa se norora rishwete ariko ukabuzi aho wayikuye hanyuma ikindi hariho ihuriro ry'aborozi b'ingurube abo bose n'aborozi borora amatungo y'ingurube agezweho abo bose iyo ubasanze cyangwa se ukegera iryo huriro bakwereka amatungo meza agezweho ari ku isoko yorugwa kandi atanga umusaruro hanyuma ikindi ingurube ni itungo riguha umusaruro byibuze kabiri mu mwaka ni ingurube ibyara kabiri mu mwaka rero numva ko abantu bakabaye kuba bishimira kuyitunga kuyorora kuko ntago ari ibintu bihenze cyane kandi iyo tuvuga ibiro bitatu ku ngurube irya ntago ingurube ivuka irya bya biro bitatu bivuga ngo ijya kurya ibiro bitatu iyo imaze kuba nkuru nayo yayindi y'igisambo kuko hari n'izigabanuka zigafata bibiri n'igice bibiri se bitewe n'aho igeze